kwegera agakiza bakirukanwa ku gakiza kubera ko udakwiye kwegera agakiza usa nabi. Ibyo bintu byose iyo mubitekereje mubona bitagaragaza ko abantu batazi imbabazi za Kristo. Ninde wahagarara ngo avuge yuko kuri we ku giti cye yatungana akitsindishiriza mu maso y'Imana? Ibyo byose mubona nibyo ndi kwerekana ngo byagiye bivana ibintu mu nzira ku buryo ibintu bitari mu murongo neza. Iyo utangiye kuzana ibintu rero neza nkuko nabivuze, mu isi yuzuye ikinyoma ukuri kugaragara nko kwigomeka. Mu isi yuzuye ikinyoma iyo utangiye kuvuga ukuri ugaragara nk'umuntu wigomeka, kuko ikinyoma nicyo cyashinze imizi. Yesu ahishurwa mu buryo bukomeye mu bitabo by'agakiza twandikiwe na Paulo. Reka mbaho urugero. Dufite kategori eshanu zihishurirwa muri Kristo kandi zigiye zitandukanye. Paul ntabwo avuga ikintu kimwe gusa, avuga Kristo ariko akamuvuga mu madimansiyo atandukanye. Reka mbaya nyabahe atanu. Dimansiyo ya mbere, ahishura Kristo. Please follow me kuko you see nk'ubu n'ibintu bindi byose wenda mbanzavuga ushobora kubivuga umuntu akavuga murakabije cyangwa murarengereye, ariko kuko batazi how Paul yahishuye Kristo. Paul yahishuye Kristo muri ubu buryo bwa mbere. Yerekanye umurimo Imana yakoreye abantu muri Kristo Yesu. So mu nyigisho ze ahishura umurimo wakorewe abantu muri Kristo Yesu, ariko nubwo n'urwego rwa mbere. Muri uwo murimo bikaba bigaragara gute? Bikaba bigaragara kuva ku musaraba kugera ku ntebe y'ubwami. Bivuze umusaraba, urupfu, gushingurwa, kuzuka, kuzamuka no kwicara. Ibyo kategori ya mbere. Titimagine ko abantu bataranashimashimaho ku iyo kategori ya mbere, mbabwiye ko ari eshanu. Iya kabiri, Paul agahishura noneho identification yacu. Akatubwira ati ibi si ibyo yakoreye muri Kristo nk'umuntu nyine wamanutse akazamuka, kugira ngo ninsobanurire mu byumve, ahubwo natwe yatwunze muri uwo murimo. Si igihe yapfaga twapfanye nawe, igihe yashyingurwaga twashyinguranywe nawe, igihe yazukaga twazukanye nawe, igihe yazamukaga twazamukanye nawe, igihe yajyaga mu ijuru natwe twicaranyeyo nawe. Urwo ni urwego rwa kabiri rwihishurwa Paul azana. Identification, uburyo twahawe icyo twahawe nk'ibyo narimereyeho kuko turi mu mwana. So turi muri uriya wamanutse ava mu ijuru akanazamuka. Icyo gice cya identification tumaze igihe tukivuga, nicyo kitwunga nawe tukamenya ko turi umwe nawe. Icyo ni igice cya kabiri Paul avuga, cyangwa kategori ya kabiri. Now kategori ya gatatu, ibikurikiyeho ntawe ubivuga ko ni wanavuga n'ibyo utazi. Kategori ya gatatu ni the present day ministry of Jesus Christ. Niki Yesu ari gukora kuri iriya ntebe? Mu myaka ibihumbi bibiri bishize ari kuhakora iki? Ibyo tubibona Paul ahishura le ministère présent ya Kristo kuri iyo ntebe. Si abantu bafite idea ya indi vuga nyine ko amaze imyaka 2000 ngo twubakira inzu. Niyo waba uri umwubatsi w'umuswa, tekereza inyubako zubakwa mu isi byagusaba imyaka 2000 kugira ngo wubakire abantu. Byonyine reba reba inyubako bubatse ejo. Ubu tuvuge nk'abanyarwanda bose ububakiye twubake dukurikije ibihugu, how long byafata? Hari ibikoresho byose, kameme Imana niyabuze, Yesu niyabuze imicanga n'amasima n'abayede, ukurikije abamarayika bahari akazi bagakora kandi bihuse. Murambwira ko ubwo
ako kazi ko kubaka izo nzu bifata imyaka 2000, ndavuga niyo waba uri umwubatsi ugenda gahoro ufite ibikoresho byose biri available, inyubako ntago wazubaka iyo myaka yose. So meaning inyamara sibyo ko amazi iyo myaka yubaka inzu nene subu ntiyahita vuga inzu zibeho zikabaho. Bakundwa, ntago Yesu arimo yubaka amazu hariya hejuru. Ako kazi twamuhaye ntabwo ari kafite. Niki Yesu ari gukora uyu munsi wa none ku ntebe? Kuko aturepresenta nk'umuntu. Did you know ko Imana uyu munsi wa none batubwira ko yicaye iburyo bwa Data? Bisobanura iki gikurikira: yeguriwe puissance ya execution yose y'ubumana, yeguriwe ishirwa mu bikorwa byose by'ubumana. Ni muri ubu icyo bivuga kwicara iburyo bw'Imana, bw'intebe y'Imana. Now, puissance ya execution, imbaraga zose zo gushyira mu bikorwa ibintu byose biri muri Kristo. So ari kuri iyi ntebe akora iki? What is he doing? Iyo ni kategori ya gatatu yishurirwa Paul atuzanira. Kategori ya kane yitwa kuremerwa, kandi Kristo aremerwe muri mwebwe. Abana bato ndamukwa, yego ko nseze kugira ngo Kristo aremerwe muri mwebwe. Abagalatiya igice cya 4:19 niwe ubona iryo jambo. Kategori ya kane ni uburyo Kristo aremerwa mu bizera. What is the meaning kuremerwa? Kuko deja ari mu bizera kurimo, ariko ijambo kuremerwa muri wowe ari kuvuga ngo the mindset ni ukuvuga intekerezo zawe, imitekerereze yawe, attitude zawe, zibe ziri copy conforme, zimeze neza on the outside, hanze nkuko Kristo ameze imbere. Iyo ni kategori ya kane Paul atuzanaho. Iya gatanu now nari mvuze ko iya kane ari Kristo kuremerwa muri wowe, aho iby'imbere byaje inyuma. Iya gatanu ishobora guhuzwa rwose no kugaruka kwa Kristo cyangwa kuboneka kwe. Reka nkoresha ijambo kuboneka kwe ko niryo Paul akoresha. I like kuboneka kwe nuko abantu bahise bihuta bahita barangiza uko azaboneka, ariko kuboneka kwe is deep. Iya gatanu, kategori ya gatanu ariyo ya nyuma, ni igihe umwizera ku isi arepresenta Kristo nka Kristo ubwe. Wabaye ari mu isi nkawe. Umwizera ahagarariye Kristo nka Kristo ubwe, ku buryo abantu batagikeneye kubaririza Kristo ahari, because bamubonye. Urwo ni urwego rwa nyuma. Wabaye Kristo umeze, Kristo ahishurwa muri wowe nkawe, ku buryo utavuga ngo Kristo ari muri njye. No, icyo gihe biba bikiri bibiri. Kristo muri njye buriya nunabyumva burya hari ukuntu uba umukura inyuma umutwara imbere. Kandi hano turi kuvuga ahubwo aho wowe utakivuga ngo Kristo muri njye. Kategori ya gatanu Paul ayishura, niyo ya nyuma, icyo bita kuboneka kwa Kristo. Naho mushobora kumvaho agahindi, kuboneka kwa Kristo. You see? So izo ngingo zose uko ari eshanu biberetse biri muri pattern mu rugendo Paul agenda duhishurira. Na murabona kubera iki ibi bintu dukwiye kubimenya? Ni ukubera ko hari ubumenyi bwaje mu isi bugusha umuntu amaze kumenya ko igiti ngo yabeshywe ko kiryoshye kandi kibishye,
ako kanya uburyohe bwacyo buhita buza mu bitekerezo bye, kandi ariyo bihita biryoha, kuko ibyo ureba bihinduka bigahindurwa n'uko ubireba. Yesu aratubwira ati no, hari andi makuru azazana umudendezo. The same way kwa na makuru yazanye kugwa, ni nako amakuru azana kubaho. Kugwa kwabaye mu ntekerezo, kuzuka kugomba kuzamuka kubaho mu ntekerezo. Wabaye twebwe nawe, kuko urumva ubu byose yarabirangije, ariko we learn. Muzi impamvu twebwe tutabye experiment, ndabibabwira nibi, nukubera ko the mind, imitekerereze igenda ikacinga buhoro buhoro, kandi ikacinga gahoro gahoro, ifite rantere yo ku rwego rwo hejuru, ifite uburyo igenda gahoro mu kwiyunga no kwemera ibyayikorewe. Urwo rugendo rumeze nk'urw'akanyamasyo rubaho mu bitekerezo, rutuma dukacinga bwa bujyejuru, igitambike, ubujyakuzimu bw'urukundo rwa Kristo, you know. Ibyo nibyo bituma ku ruhande rugaragara hari experience nkeya, but ntibivuze ko ku Mana turimo tugenda tuzamuka. Ku Mana ntituzamuka, twarazamutse, ariko kuri twe experience zacu tugenda tuzamuka. Kuri yo turiyo, ariko ntidukacinga, ntitubibona gutyo. Kuri twe hari aho twibona n'uburyo twibona, ariko buhoro buhoro tugenda dukacinga, inzego zacu tuzamukaho. Muzi nicyo gituma ngo Kristo aramutse ahishuwe wese, mwahita mubona abantu badapfa, immortals gusa, kandi mwahita mubona uburyo isi paradizo irotwa inatekerezwa, kuko vibration yose iri kuva mu bitekerezo bya Kristo itunganya isi. Si bizaba biva mu bitekerezo by'abo bantu n'uburyo batekereza nuko babaho nuko bakora, automatiquement yasishya abantu batekereza. Ari n'ibintu dukunda kuvuga uburyo intare igomba kuzakina n'iki, n'umwana w'inshira, kandi hari ahantu nabonye basigaye borora intare mu bihugu bimwe na bimwe. Si ubwenge bwaragwiriye ku buryo ubutare babuhindura kuba intare hanyuma bakayora, igishobora no